Uretse mbabwire Sheri, reka mbabwire tujye tuvuga. Urumva? Buri kimwe cyose tugishyire hanze nayo. Uyu mukobwa murebanga. Buretse gatoya. Uyu Sheri mureba hano. Ni ibyo nitegeko. Ni njye ubizi mu mutima wanjye, nitegeko. Urumva? Ni nka kuri uyu mucamanzi yakubise akagindo riba ritegeko. Uyu najye ni Sheri wanjye nk'itegeko. Mu byumve rero ko uyu mukobwa mureba ngaha ari we Sheri wanjye mukuru ndajyamba bwire ngo uyu mukobwa ni mwiza ni we girlfriend wanjye mu byumve rero urumva bibareba hiki si ibyo ubundi se bibareba hiki muracya cyangwa murakundana turasenga baratubuza gusomanira kuri YouTube kave mwongorere kandi uburyo amaso areba aya maso si yareba hareba ubwonko Sheri wanjye ntamwizera wamukoraho bikaba ikibazo ariko mu gihe mwizera ko ibyo bintu atabikora buretse nyine mu gihe mwizera ko wenda atanca inyuma atakora n'ibindi bintu bitari byiza nk'ibyo ngibyo ushaka kuvuga niyo waza ukamukora hariho hose wamukora nuko mbivuze fa kuba nzi neza ko hari limite hari aho utageze wakora ku menyo wakora ku munwa wakora ku maboko wakora ku misatsi aho ushaka ariko hari aho utagera no kubana mu mahoro ese uzabana mu mahoro gute mushyire mu bwonko bwanyu mugire mu kintu bita mushyire muri subconscious mind design mutekereze neza ubona mubwira ngo ukuramo imyenda nkushyire amazi muri dushe ngo woge cyore yego mukize yose reka tubifurize ibihe byiza amazi gukurikira gahunda z'urugendo TV na Dr M Official TV na Vava TV show byongeremo byose kuko mubibona rero kuri kamera tukaba twakiriye tutarajya ahora turi mu mwere gushakira Twebwe turi mu kinyejana cya 21 byaribyo twabyumvise baba baravuga ngo bikorerwa mu bwihisho byakorewe mu bwihisho bizajya ahagaragara bibiliya nayo reka tukumva twebwe jye na Sheri wanjye turasenga kandi n'ijambo ry'imana turarizi oya bati baza kurwanya rwa Edeni hari igihe Sheri ajya angandiza akavuga ati ariko buriya mbyaye nk'umwana w'ifura namwita ngo uki Edeni hanyuma rero naho ngaho kaba kavuye nta rundi rwenya mutagira ngo Edeni arimo ntago Edeni arimo wenda azaza mu bihe bizaza Sheri nyine
Non, c'est mon bon gage. C'est mon bon gage. Ni wewe yikoze ahubwo dore aho najyango ni yamwe bano banje makuru reka tubiyame ibiryo kuza cyo kuza ni provoka sheri wanje mwirwa mumubaza ibintu bitabaho mutuma uvuga ibintu bitari ngombwa umva sheri si tubiyame turabiyaga ubaza naho mutangiye muje None se ibyo ari byo byatuma abantu bashwana. Shirashobora kuza akavuga ati igiye kiracyahari. Urumva? Yewe turakundana ariko impamvu ihari. Shora kuyibwira abafana ariko kuba iyo mpamvu ihari. Bitavuze ngo bashwana. Iyo mpamvu iyo kuvuga ngo ntago nzi umufamiliye wiwe ishobora kuba ihari nawe mubaza ngo tuzajya igihe nikigera none rero iyo mpamvu kuba ihari ntabwo ivuze ngo washwanye ariko wibuke ikiganiro twakoranye ejo bundi uravuga ngo gutandukana na Dr. M waragikoranye cyatwagikoranye na Nepo Nepo yarambajije ngo akakanya Dr. M ngo bakubwiye ngo hari umukobwa yakundaga wa mbere yaje ngo none yagiye kuri wa wundi wa mbere ngo ntago mukiri kumwe ndavuga ngo ntago byaba ari ikibazo kuko buri wese afite iki umugisha we nika ikindi ntago yanyambitse iki impeta ntago ndatanga yinyambitse nagira gute oya ako kantu gasubiremo neza waravuze ngo gutandukana na Dr. M ntago byaba ari iki ntacyo byabigutwaye yee abaye afite undi mukunzi akazi ukumva ngo bagiye kubana mu gatandukana wabyakira gute nanjye ndavuga ntago byaba ari iki sibyo atamukunda oya aho urumviranye ntacyo umukunzi we yaje nagiye uramukunda se nyine umukunzi we wabaye mugiye adahari ariko naho ari yaje bagiye bataye fafa urumva se najya kwiyahura urumva se nabigira ikibazo nkahita ngenda nkiyahura ntacyo byaba bitwaye gutandukana ntacyo byaba bitwaye buri wese afite umugisha we iyo utabaye uwawe ntabwo wiyahura oya oya gutandukana nawe biramutse bibaye ntabwo byaba ikibazo ngo wiyahure kuko buri wese afite iki umugisha we yamfaje ubwita Jesus azanshuka nkorera indirimbo nyishyire hanze sibyo sibyo anshuke indirimbo zaba yasohotse amafaranga zaba yinjiye urumva azambere ndyabyo sange nabaye ndyamirize sibyo mu izina rya Yesu ibyo ntitubizi turi imanzi n'amashyi ibyo ntabwo tubizi have harakantu uriya muntu uri inyuma kamera avuze kandi karambabaje indese avuze ngo iki aravuze ngo ntabwo muberanye n'ukuri pe kubera iki mushingira kuki abimweretse aha buretse bite mbasobanura we mu mwanya gatoya umva ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo buri wese afite amaso ye afite ukuntu areba kandi uburyo amaso areba aya maso si yo areba hareba ubwonko icyo ufite mu bwonko bwawe nicyo ukoresha uri kugereranya uzare nk'umuntu ari kugutera nka sitori uhita wimajina iyo sitori ukimajina hahandi uzi niwe wimajinira ukarebera iyo sitori ari kukubwira ukumva ko ariko wameze kandi atari ko wanameze nawe rero atekereza uko nguko kuko wenda aribyo yifitemo muri we naho kuberana turaberanye kuko twahitanyemo nibyo
nta bindi none se kuki vava nawe uge yajya vuga ngo abantu ngo ajyanwa ngura mu mungu arakubesha ngo naga zagushaka ubono w'ikigare ngo arakubesha ibintu nk'ibyo ngo nabwo akuna nabakoze mu rugo ngo nawe mukoze kuki umva rero twumvikana ugatoya twese turi bene Adam ninde wavutse afite ibintu ninde harabavukiye muri Somalia urumva amajini yigeze kubirimba muri andirimbo y'uruhica hakarize twiye twabonye bya ba Kadafi na mande bose urumva ibyo rero ndyo ndi kuvuga twese turi bamwe turi bene umuntu umwe urumva ibyo by'ubutunzi ngo yaratunze ngo ntatunze umuntu utunze ku isi nemera ni umuntu utunze amahoro kandi n'umuntu uzarama urugero wenda nka Mpyisi buriya yabakiriho n'ubungu nari kuvuga ati Mpyisi urarenze sha kubera wigira imyaka 120 urarenze urumva urumva iki cyambabaje nta cyambabaje na kimwe oya n'ikintu kindi no kubona muri karo kaki ka ngomba ndishimye cyane ubona vava rero ukuntu ari umugore utuje cyane w'amahoro Oya sheri wajya ari kiganiro mwakoranya aravuga ati ntaga zagutumira. Oya aba atari gutera amagambo mu kiganiro gusa da. Ubwo nabyo agomba kubibwira kabi. Osiko ariko njye na sheri tujya dupanga abantu urabizi tukicara tugapanga abantu dukora ubukwe uyu n'uyu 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 ndoje. Dore kuri twayipanze natumenemo akantu menema akabanga gato aya kantu kagasosi gato yatukamene hazi ni gato yariko twapanze Pastor Brigitte urumva ubwo sinda ngo turi bujye gusobanura ibindi eh kubera ko akunda na guhura na shara kama umuko waje yashe urumva ubwo twapanze abazatwara ibisabo dupanga mama pasteri wanyana Asia mbo dupanga nyine mbese tugira abantu benshi batwemera ko turabana babo benshi banaduha ni benshi n'amasamba yawe na shire wangiye musara mubwira ati ninjye ugomba kugusohora uramenye utazakora ikosa no no twakora kuri Marene tugasanga ari hanze Marene ariko yavuze ko azaza Mungu uyuhuye nabo bantu bakanyana bakubwira ngo umva nyine ngo ukumva abantu bakomeye bari kuza kuzaririmba mu bukwe bwanyu bikiri bi sibituma wiyongera imbaraga bati ngomba kubana na baba nuko abantu bajya bavuga n'esaba aba bavuga ngo bazaririmba nibo bahari gusa buretse gato ya musubize ntago ngiyewe ngendera ku bantu baza bataza babyihorera babikora badutwerera batadutwerera nta kizambuza kubana na sheri wanjye hari ikindi utwo ngutwe turadukora nyuma ya kamera nta kibazo tu wituza yaro kuri kamera aranyemereye turahamagara na twese baba bagiye kutubwira ayo magambo y'urukundo amagambo y'urukundo twagiye tuyavuga kenshi kwa Gerard twarahuze cyane mubwira abanza ye
bya mbere niriho n'ingorere kambe mwangorere Docteur,
kwigenera ukana umukaze kukibuno yagushimisha abifata urakoze cyane ibyo ngibyo uvuze ku ruhande rumwe nabyita byo ku rundi ruhande ariko sinabyita byo biba bitewe n'uburyo mukundanamo buretse gato nyine ndacyari kugusubiza nyinsubiza neza cyane nitotse tega amatwi wumvukure ni ukuvuga ngo sheri wanjye ntamwizera wamukoraho bikaba ikibazo ariko mu gihe mwizera ko ibyo binatabikora ni buretse nyine mu gihe mwizera ko wenda atanca inyuma atakora n'ibindi bintu bitari byiza nk'ibyo ngibyo ushaka kuvuga niyo wazi ukamukora hariho hose wamukora nuko mbivuze fa kuba nzi neza ko hari limit haraho utageze wakora ku menyo wakora ku munwa wakora ku maboko wakora ku misatsi aho ushaka ariko haraho utagera oya kirazira mwizera rya ese magambo naga ari meza ngo ku myanya yeki ngo ku myanya ndanga kumira eh aho ngaho ku munwa iyo utekereje urumva ra aya reka ku docteur bakukurikiza wowe ku giti cyawe twerega ngiye mu ndakuvuga ngiye ndi kuvuga ku giti cyanjye ngiyewe nanagiremo inama n'abandi babyeyi n'abantu bashakanye n'abantu basezeranye n'abantu bagize gute mu gihe wizera umugabo wawe cyase wizera umugore wawe ntuzatinye ngo yasohotse wende yasohokanye n'inshuti ze buretse ndangize ngo yasohokanye n'inshuti ze ngo hari ikibazo kiri buze kuhaba icyo gihe ibyo ni ibintu bisenya urugo kuko nutangira kwishyiramo ibyo bintu garaguca inyuma cyuje ntago umwizeye nutamwizera rimwe kabiri gatatu nawe ikizere kizatakara n'igitakara muzasenya rwa rugo nta kibazo buretse ngusobanurire buretse ngusobanurire buretse ngusobanurire nta kibazo ibyo byo kuvuga ngo inganzwa buretse wumve urugo banza wumve banza wumve mwinukira umugore tutazapfa ubusa urumva umugabo burya leta niyo yashyizemo ikintu kitwa uburinganire kandi ubwuzuzanye no kubana mu mahoro ese uzabana mu mahoro gute mushyire mu bwonko bwanyu mugire mu kintu bita mushyire muri subconscious mind design mutekereze neza iyo utekereje neza nuvuga ngo niba umuntu aje akamukora wenda ku maguru urumva cyangwa se ku cyo nashaka kuvuga ngiye ntabwo nshaka kubivuga basi sibyo niba umuntu aje akamukoraho gutyo nta kigiye kubaho urabizi neza mu bwonko bwawe ahubwo noneho shari ni ngo ni DJ B uzi ngo ni DJ B noneho uzi umuntu uzi noneho DJ B dukora na DJ B inshuti yanjye kandi wavuga ati koko ni inshuti yati koko ni mba uwo muntu bora ni inshuti ye koko bitwaye iki se ese reka nkubaze ikibazo nkubaze ikibazo kibanda kuko baravuze ngo joyeze ngo nona ngara mu makoga akifuza ngo nikoga mubi oyi ibyo ngibyo none bamuzanye gusebanya buretse nge rero nta muntu wamprovoka ngo bishoboke mfite ubwonko buri stable mpora ndi stede emva igihe cyose mpora ndi stede urumva ntabwo wamprovoka rero ngo mvuge ngo mujuwa yeze ngo ntago ari kubera iki se si yaremwe si turi bene adamu nk'uko natangiye mbivuga twese ni umuntu nk'abandi rero ntabwo najya kuvuga ngo ni mubi cyane mwiza kuko mfite uwo ngiye nahise mvuga ko ari mwiza ibyo ni byo muba mwamuprovoze impamvu yabivuze ni uko yaravuze ngo ntabwo yafata nimero zawe noneho nanjye ndavuga ngo mubo yafata nimero zabo nturimo ntarwo yagukunda ino mu bakobwa abona ko ari bane namubwiye nanjye nimero za sheri nabwiye nawe nimero za sheri ntazo yaguha ntarwo yagukunda neza ko kimwe mwari muvuze ngo ibyo nimwe mwabiteye abanyamakuru niho babiteye kuko se ntabwo abanyamakuru bigivuga bajya gukora ibiganiro gukora ibiganiro bagasopanya abantu n'abandi oya sinjya mundi umuntu unaranya n'umuntu urumva nshobora kubivuga nyine kubera ko yaravuze ngo ntabwo yafata nimero ye nanjye ndavuga shirashobora no kubivuga ntaze kubitangaza kuri YouTube ariko njye nabivuze kubera hari impamvu ari mwe mwabiteye kugira ngo abivuge cyose ni ikibazo nta kibazo turi kubyumva urumva
N'ibirenze ibyo n'aba mama tujya duhura nabo ngo uyu munsi Sheri babwire bira ahore wagiye kunuza tujya gutanga indirimbo yanuza nge nago nabonetse ariko Sheri yaragiye kuri FPL dura tujyayo hari n'umuma muri kubaka hafi yo kuri FPL nawe yatubwa tumve nge muri abana banje ndabakunda ati rwose nzabatwerera ubwo nahageze duhura na meya na vice meya ngoma Visi meya wa ngoma ati Dr. Emma ari hehe maze imisi mukora ibiganiro hari naho mbona banditse ngo mwashwanye kuko mwashwanye nge nchingwa nimba kubite ari he Dr. Emma ni nago yaje ubwo mba mpuye na masamba masamba ariko se ubundi ubukwe ariko sha masamba ni mwiza we masamba ni umusaza w'umusirimu safite urugo se umusaza w'umusirimu kereka wayavuze kwizera cyangwa avuze Jesus oya mwe kunyokera mureke mvuge ntanumiye ngo mvuge cyangwa se munyishurira ibyo mvuze nitahi si byo reka rero mbenze mvuge masamba ni umubyeyi muremure mwiza urabivuguruza bivuguruze njewe najyaga ngira ngo ni umuntu mugufi ya mbese ukenyera nk'imikenyera akaririmba mu buku ariko ni umusaza muremure mwiza ariko waririmbye agasaza gashira manga kasaze inkumi cyeye ijam kasaze inkumi cyamye ati ibyo kunyoza ibirenge urakozwe na nyabarongo ayiwe nyabarongo umuja sutemba Oya mami horere none Oya mami horere none Kagasaza gashira manga Kasanze inkomi ryamye Kati ibyo kunyoza ibirenge Urakozwe na nyabarongo Ayiwe nyabarongo umuja sutemba Nuko amasamba ati rero
None se wa mubyeyi we kuca amafaranga menshi aho uzadushyirira amwe miyaga uduce make ngo haje miyaga ni iki hajya ngo kwari n'imvugo zo kwimana no guhuhamo ngazaduhiremo n'aho ndabuga ni ngaho mani mero nzaho si hasheri none muzavugane hayi dasi Cyane ko sheri narwo ajya kunda na dushe zingizi zisanzwe
abashaka dusha y'imvira ipinki iwabo yogera mu afungura amazi hejuru harije bona amubwira ngo ukura n'imyenda nkushira amazi muri dushe ngo wagacyore yagwa mu kiso none se kuri wango simba mara cyenye isume namubwira ngo ukura n'imyenda nkujyane amazi muri dushe agenda kwagera aza kudusura yose agasubirayo akogera iwabo iwacu ubwo rero ibindi byo bamuvuga by'ibishego n'amafuti ntabwo mbizi ese wajya gusura umuntu utoze ugomba kujya kumusura wose ukongera ko gutashye sibyo se ntacyo bigeze mu mpembero yo navuze nditahije oya njye igihe cyose nanabibasobanurire ntabwo inshuro ebyiri ku munsi nawe arabizi arabizi ntabwo nshobora kugera mu rugo ntabwo nava mu rugo ntakarabye nta nubwo nagera mu rugo ngo sinkara reka twisoreze ni byiza ko twakiriye famiye y'uwo bita papa ndetse na dr ens ariko nuko twasoza twaje kuba twagana n'urugo rwanyu ndetse na famiye yanyu ese urugo rurihe wowe harya ko dukundana dufite urugo hagana he rurihe se urugo rwubatse hagana uzarugira gubatse se ni he muwe mudugudu muwe mudugudu uvanga ibintu mwebwe amasaka n'amasaka ameno mukavanga vanga byose turakundana ntago turagira urugo ujye utandukanya ibintu urugo rwaha sasa nyine ugo rugo wakubazaho ruri wavuga ko rwubatse wundi rwubatse mu mutima wawe yesho mutwana aba doktor munaga mu mutima wawe niyo gutangaza urugo rutarabaho tanera n'umwako ashaka kudutera umwaka uyu ni inshuti yanjye magara ntunsiga turagendana iby'urugo n'ibihe bizaza iby'urugo n'ibihe bizaza inshuti yanjye magara ntunsiga turagendana usomana n'inshuti zawe wake ese inshuti yawe magara ntabwo yagusuhuza akaguhereza akabizo ku itangazamakuru se reka da sinenda no kukamango ni uko ubivuze sibyo se niba kabiri gatatu sirajye n'umusirimu ntabyo sibayibonye nta n'ibyo nzi mwayibonye ntabyo nzi nta mpembe yayo navuze nkitahira abakobwa n'abahungu ko numva nshotse shyira wajya avugisha ukuri ubwo yacutse baba yacutse urumva dokita yo turi gusoza umuntu w'umugabo n'umukuru w'umuryango urumva nagira ngo ugire ikintu ubwira abantu badukurikiye cyane cyane abantu bibaza bati ese dokita emu akoresha baba cyangwa ntamukunda cyangwa ntamukunda agira ikintu umubwira ibyo murabivuga inshuro nyinshi reka mbisubiremo shyira wajya ndamukunda kandi turi mu mishinga ahubwo bo ntibategereze iyo mishinga nicyo cyiza kuko imishinga iri vuba ntabwo bitinze ikindi bafana mudukurikiye turabashimira kuba mwadukurikiranye hano